nabonye abantu bambara impeta zizahabu ariko bagera mu rugo bakarara bari inzu bararamo ari nziza imodoka bagendamo ari nziza ibiryo barira ku meza ari byiza igipangu bariho hariho kamera ari kamarira akangana n'ubwiza bwa ibyo bintu biraho ngaho waruzi ko tugira amashimwe ariko ugasanga ugiye gukorerwa n'isoni mu mashimwe arufite ntabwo birababaho uzi kugira amashimwe ukayagira ukumva ufite amashimwe ariko neza satana akakwinjirana akavuga ngo ngera ushime numve ongera ushime ongera ushime numve sa n'umuntu uraho rwose utarishye Minerva kandi warushye Minerva igitangaza uzi ko umuntu we ajya agenda agashaka ariko yagera mu rugo agakenera cyakabiri gihamya urugo igitangaza cyakabiri Yesu ashaka gukora kigiye kuryoha kuruta ibya mbere Chiza chira tu te gereshe mijuru Chizi chargwa mona batowe na Yesu Hana igice cya kane turebe ku murongo wa 46 gere 54 cyangwa 54 yo bukeye yongera kugikana igariraya aho yahinduriye amazi vino kandi Kaperinawumu hari umutware we hari umutware w'umwami wari urwaje umwana w'umuhungu yumvise yuko Yesu avuye i Yudaya asohoye i Galilaya aramusanga amwingingira kumanuka ngo akize umwana we kuko yendaga gupfa Yesu aramubwira ati ntimwakwizera kiretse mubonye ibimenyetso n'ibitangaza yego uwo mutware aramusubiza ati data buja manuka kana kanje katarapfa yebyo kumbwira ibimenyetso n'ibitangaza nta kindi gishaka manuka uze ariko murumva content Yesu ari kumbwira ati ndabizi ko mutakizera mutabonye ibimenyetso n'ibitangaza aramubwira ati yewe ibyo simbikeneye cyane manuka nizeye wowe kunkiriza umwana Donc Yesu yarashatse kumuca intege. Ariko umugabo aravuga ati cyo nshaka ni kimwe. Manuka. Hahirwa baje gushaka Yesu. Bakaba ari we bashaka ayandi makuru bashaka ya Yesu, ntazindi mvugo, bashaka imvugo za Yesu, ntabindi bashaka Yesu. Abo bantu barahirwa kuko ntibashobora gutaha maramasa. Ntibishoboka. Twikomereze. 48 Yesu aramubwira ati 49 uwo mutware aramusubiza ati databuja manuka akana kanje katarapfa Yesu aramubwira ati genda umwana wawe ni muzima genda umwana wawe ni muzima uwo muntu yizera iryo jambo Yesu amubwiye aragenda keye bwa hakiri mu nzira abagaragwe baramusanganira baramubwira bati umwana wawe ni muzima abaza igihe yoroherewe baramusubiza bati ejo kwisahandwi ngo ni saa 7 niho ubuganga bwamuvuyemo nuko samenya yuko ari yo saa Yesu yamubwiriyemo ati umwana wawe ni muzima nuko mutwara aramwizera ubwe nabinzuye bose icyo nicyo kimenyetso cya kabiri Yesu yakoze avuye Yudaya ageze i Galilaya bonikana i Galilaya amen fite insanganyamatsiko ivuga ngo Yesu agukorere cya kabiri Yesu agukorere icyakabiri. Yesu agukorere icyakabiri. Ntabwo turi imbere ya Yesu tutazi. Twaramubonye, waramubonye nanjye ndamubona mfite ubuhamya bwa mbere. Yesu ari binigeza nkorera ndamubona ndamuhamya ndacyabivuga ariko nkeneye kakora icyakabiri. Icyambere cyaragikoze. Ariko nkeneye cyakangahe cyakabiri. Kuri pe dusangiye ubuhamya hari abantu yakoreye icya mbere n'ubu mwarakivuze ubuhamya bwawe bumaze gusaza warabuvuze pe nta kutagize ariko akore icya kabiri kuko icya mbere cyurakizi yewe ukirishije henshi urakivuga
abantu bakava ati ni kuri genda aragikoze ariko mbibutse ko icyakabiri gihamye cyambere iyo Yesu akoze icyakabiri gishimangira kirya cyambere babwire mwari muziko ashobora kuguha ishuri warisoza kuryi ukabika diguri yawe muri mari cyangwa muri garderobe ukagira ngo ndi wize kene cyakabiri cyo guha akazi diplome yawe ikagira gaciro kukurasa n'utarize kandi warize sa n'umuntu uraho rwose utarishye minerval kandi warushye minerval igitangaza uziko umuntu we ajya agenda agashaka ariko yagera mu rugo agakenera cyakabiri gihamye urugo icyambere pe urugura ruvuga uburyo warutashyemo uburyo warwinjiyemo uburyo byari bikomeye ariko urinjira ariko ibiri kubera mu rugo bikeneye icyakabiri gihamye icyambere ego kurugeramo ni kimwe kurushikamamo nuko Yesu akora icyakabiri gitumushikama icyambere yaragikoze twese tuza muri Kigali Imana ishimwe abavuye mu ntara turi benshi kuruta abavuye mu mujyi wa Kigali dukeneye icyakabiri gituma dushikama Kigali tukahashikama yego kuza ko waraje urahari barabizi telefone ziraguhamagara yindi Kigali muri Gasabo wagira ubutakasa ati ntabwo warubatse sati woye basise ubitakaza ati ndako igitume so hari niki keneye icyakabiri gituma uvuga ngo ndanahatuye ntabwo nahagiye gusa ndanahatuye nacyo ni icyakabiri buryo kandi abatuye nabo bafite ikindi bakeneye cyaba icyakabiri buri muntu wese akeneye icyakabiri Yesu agukorere icyakabiri nukuri igihamya cyakangahe cyakabiri wanasifiwe Yesu bwa mbere yakoze igitangaza Kana y'i Galilaya aragikora amaze kugikora murabizi ko yari mu bukwe yatahanye ubukwe na mama we barajyana uwari watumiwe si Yesu wari watumiwe ni Mariya Yesu ngajyana na mama we nabigishwa batahana ubukwe Mariya yicara imbere kuri table hafi doner areba table doner murabibona ko table doner iri hari imbere Mariya yari hafi arebana nabakwe n'abantu bakomeye ariko Yesu yicaye inyuma ntabwo Yesu ajya atera amahane yicara mu bukwe atera gate barabareba niba baramuhaye fanta ntimumbaze niba baramuhaye vino ntimumbaze niba baramuhaye ibyo kurya ntimumbaze gusa yari mu bukwe siko biri tubwira Yohana yandika igice cya kabiri yaravuze ngo nuko Yesu atumiranwa na nyina mu bukwe barajyana bamaze kugerayo baricara ngo neza ibirori birimbanije hahandi neza ibirori bigeze neza bavandimwe nukuri ngo vino irashira basutse basanga ibibindi birarangiye da baravuga ati irashize ubukwe budasoje irarangiye ubukwe budasoje Mariya yari mu bukwe abona kabakwe bakozwe niki nisoni yibuka kiyu mwana wahari ajya rinda abantu gukorwa nisoni Mariya yarazi umwana we hahirwa abazi uwo bagendana nawe hahirwa bamenye uwo bagendana nawe hahirwa basobanukiwe uwo bagendana nawe ngo maze arakebuka arirukanka aramubwira ngo nubwo bagushyize inyuma ndabizi kuri w'imbere nta kibazo ndabizi ko bakwicaje ukwiriye kujya hariya mu bakwe ariko ntabwo ikibazo araho wicaye humura uziko vini bashiranye mwana wa uziko vini bashiranye Yesu aramubwira ati ariko se k'ibyo tubigendanyemo ubwo nubwuri mama wambyaye ibyo tubigendanyemo tuti uratari kare cyo wakora ubasha ufite hari icyo wakora kuko vino gushira kwabo bo yabashiranye ariko we uri isoko ya vino bibigega byabashiranye ariko we ni wowe bigega hari icyo wakora Yesu aramubwira ati ntacyo uri mama ngaraza arabegera arabwira ati bitese tivini rashize arebye abakwe asanga bifashe ku munwa
arebye abo yakaganirije asanga nta kiganiro bafite babandi babasangiza abamagambo bari bacecetse. Yesu arababwira ati ni makuru ki Mariya tuva yemwe mva mbabwira icyabategeka umwana wanjye ndamuzi si ikibazo icyabategeka mu gikore yanga umuntu abwira ntiyumve yanga umuntu yigisha ntiyigishwe yanga umuntu abwira bigaca mu gutwi bigasohokera mu kundi yanga umuntu abwira agasa natumvishe icyababwira mu gikore. Ibyo ni byo hame rya Yesu. Yesu akora ibitangaza byinshi ni umunyabitangaza n'ubundi niwe gitangaza ariko ihame rye icyavuze nicyo gikwiriye gukora. Dore rero logique logique ituma udakora ibyo Imana ishaka, logique ituma ujya kubara imiga barakubwira ngo wicya gutegeka bari cyo ukora. Utegetswe kuza kumva ijambo rivugirwa n'ukuri turi butaho uko waje. Ubuhanuzi busohoka nturangare icyo umwami avuga bari cyo gikorwa. Korera kuri uwo muntu icyo Yesu avuga bari cyo dukora. Uyu munsi riteraniro duhawe umugisha. Arababwira ati nimugende mufate ibibindi byanyu muvome amazi musukemo mu byuzuzi. Ngo barirukanga bafata amajerekani bajya kuvoma baravoma ibibindi basukamo ibivi barabido mu byita ngo iki amabido mu byita na amabido amajerekani amaki dusangira ikinyarwanda amapara amagaro amadomoro uko mwahita kose nta kibazo. None ngo barafata baruzuza baravoma baruzuza baramubwira ati mwigisha amazi yuzuye ibibindi byuzuye. Tibyuzuye ati ahamagara umukwe mukuru ahamagara umusangwa mukuru barya babasangiza amagambo tisogongera wumve sogongera kuma nta gusenga nta data wa twese uri mu ijuru nta ubwami bwawe buze no bwaraje sogongera nta sengesho nta bintu byo kucugusa nta bintu byo kuvuga ngo bavuga amagambo nta bintu byo kuvuga ngo ni mubyine ngo ibibindi birahine no mwasutse mwamazi yego mwamaze kuzuza yego sogongera. Muzi icyo bisobanura? Ikibindi cyawe kiri mu busa iyo cyuzuye mu ijambo ry'Imana ryo kwizera urasogongera bigasogongereka. Iyo ikibindi cyawe kiri mu busa ukemera kwakira ijambo ry'Imana ukemera kumva ijambo rivugirwa imbere yawe uraza gutaha wasogongeye urataha uryohewe uragera iwanyu bakubaza aho wavuye barakubaza ibyo wariye barakubaza aho wanywereye ubabwire ngo nasogongeye menya ko Yesu agira neza. Amen. Icyo gihe ba Petero bari bahari na Yohana ngo umusangwa arasogongera no arongera kabiri tinikose niko yemwe mbabaze ubukwe nibwoko ki mwatangije iziryoshye nazo zari ziryoshye ariko izo musoresheho izo musoresheho izo musoresheho izo musoresheho zo ziteye ubwoba ziraryoshye biteye ubwoba. Muzi icyo bisobanura? Igitangaza cya kabiri Yesu ashaka gukora kigiye kuryoha kuruta ibya mbere. Igitangaza Yesu ashaka kugukorera kuri iyi nshuro kugukorera icya kabiri kiraryoshye kuruta. Mbibutse ko uyu musore wari wicaranye n'umukobwa yashimaga Imana ko yakorewe ubukwe. Icya kabiri yashimiraga Imana babutashye. Icya gatatu yashimiraga vino zarimo ariko ziramushirana. Waruzi ko tugira amashimwe ariko ugasanga ugiye gukorerwa n'isoni mu mashimwe arufite. Ntabwo birababaho. Uzi kugira amashimwe ukayagira ukumva ufite amashimwe ariko neza satana akakwinjirana akakwinjirana akavuga ngo ngera ushime numve ngera ushime numve neza ukabona zigiye kugukora we ukabona zigiye kugukora. Waruzi ko hari abantu n'ubu twicaranye n'abadukurikiye online bicaye bameze nk'abagiye gukorwa n'isoni kandi Imana yarigeze kubakorera ibya mbere by'amashimwe by'ubuhamya banabifite banabivuga ariko aho bageze none barabona neza umwanzi abagejeje ku musozo wo kubakoza isoni. Dore ikibanga rero rivuga Imana ivuze ngo irakora icya kabiri ihesha agaciro icya mbere. Uyu muntu yari afite ubukwe bwiza mariage ntibatubwira ko yari mbi batubwira ko yari mariage nziza ariko vino ishize n'ukuri yarakozwe n'isoni ariko icyo Yesu yakoze cya kabiri
cyahishwe isoni za mbere neza zirabura havugwa igitangaza cy'ikana Yesu yakoze n'uyu mwanya hari ikintu uri kubona cyenda kugukoza isoni umva ufite ubuhamya bw'iby'Imana yakoze mbere ufite iby'Imana yakoze urabivuga ufite proof ifatika ariko ahugeze urabona neza isoni zakomanze urabona neza umwanzi yakuri isata burenge urabona umwanzi ari kukubwira ngo ishimwe ryawe rigiye kuba impfabusa imana ntiyemera ko ishimwe ryawe n'ubuhamya bwawe bibi impfabusa irakora icyakabiri gihesha agaciro ubuhamya bwa mbere haleluya haleluya nyakira uvuge ngo amen amen bwana asifiwe nge nabonye abantu bambara impeta zizahabu ariko bagera mu rugo bakarara bari inzu bararamo ari nziza imodoka bagendamo ari nziza ibiryo barira ku meza ari byiza igipangu bariho hariho kamera ari kamarira akangana n'ubwiza bwa ibyo bintu biraho ngaho buryo ukeneye ikigukiza marira kugira ngo ubuhamya bwa kabiri buheshe ubwambere agaciro yego niko bimeze n'ukuri pe imana idakoze icyakabiri ubuhamya bwawe bwa mbere bwa tagaciro nge nabonye abantu bambara impeta ziza hamwe ariko bagera mu rugo bakarara bari inzu bararamo ari nziza imodoka bagendamo ari nziza ibiryo barira ku meza ari byiza igipangu bariho hariho kamera ari kamarira akangana n'ubwiza bwa ibyo bintu biraho ngaho idakoze icyakabiri iby'Imana yagukoreye mu gihe cyashize hari byatagaciye pe kuvugwa neza ni byiza ariko satana ajyareme ibituma umuntu yavugwa nabi kandi agahora bizana imana igukorera icyakabiri korera kuri uwo muntu umubwira tuva imana igukorera icyakabiri giheshe icyambere agaciro ikora icyakabiri kugira ngo icyambere kigire agaciro igukorera icyakabiri kugira ngo icyambere kigire agaciro amen mbonye abantu bagura amazu bayaguze tukabona baramurika ngo twaguze inzu bakubaka amazu maremare meza ariko bakaba bafitemo credit ya bank iyi imana itishyuye bank bwa buhamya bwa yanzu bujya buta agaciro bakayimanika mu cyamunara nyamara twari dufite ubuhamya bw'uko yabonye n'ukuri twari tubufite pe nziza yarafite n'imodoka nziza kugenderamo wabonaga ameze neza ariko harimo credit iyo satana aryamye kuri iyo credit ntiyishyurwe icyari ubuhamya bwa mbere bw'uko inzu yabonetse n'imodoka nziza n'abana bigaga heza umuntu ashooting down out Imana ikora icyakabiri. Ikora icyakabiri giheshe cyambere agaciro. Nino nyikirije avuge ngo amen. Imana irashaka gukora icyakabiri giheshe ibya mbere agaciro. Kuko ibya mbere byo satana arimo abiyogoza ureba. Neza arimo arabirya ureba. Urabireba ukabona neza yarakomanze byararangiye. Ariko Imana igiye gukora icyakabiri. Kiratuma ibya mbere bihita bigira agaciro. Hari umuntu unyakiriye avuge ngo amen. Yesu akora igitangaza ikana y'i Galilaya agikora abigishwa be bari kumwe na Mariya hari n'umukwe n'umugeni n'abasangwa bakuru n'abashyitsi bahari igitangaza Yesu cyakabiri yakoze ikana y'i Galilaya cyatumye ubukwe bwandikwa ariko ubwa mbere ntibwari kwandikwa ubwa mbere ntabwo bwari kuzavugwa ubwa mbere ntabwo bwari kuzasobanurwa ariko igitangaza cyakabiri cyo gutubura vino igatubuka bavandimwe cyahesheje agaciro ubukwe bw'umusore umusore aramenyekana uyu munsi dufite inkuru y'umusore wakorewe igitangaza n'uyu munsi hari ikintu Imana ishaka kugukorera kizamenyekana kizamenyekana ntabwo kizabibanga hari ibitangaza bibibanga ugashimira mu cyumba no muri salo no muri salamanje umuturanyi ntamenye icyo gitangaza inshuti ntimenye icyo gitangaza si icyo mvuga Imana yashaka gukora icyakabiri kizasakuza kikamenyekana nyakira uvuge ngo amen haleluya cyagitangaza kikanda igaleraya murakizi nicyo gitangaza Yesu yakoze bwa mbere mu mateka ya Yesu igitangaza kikana igaleraya nicyo gitangaza cya mbere igitangaza cya kabiri ni ikingiki yakoze mu bitangaza byose igitangaza cyo kubwira umugabo wari umutware aje kumutabaza aramubwira ati yemwe namenye kuri muri karitsiye nabimenye Yesu we fite umwana urwaye ararembye ngwino
Ngwino tujyane. Reka mbabwire ikintu kitwa kwinginga abakozi b'Imana. Bavandi, muhaza abakozi b'Imana kuko bababereye babi, muhaza abakozi b'Imana kubwo ubuhamya bwabo bubi, muhaza abakozi b'Imana kubera ingeso zabo mbi, ariko abakozi b'Imana n'abagaciro tugize amahirwe tukabona bazima. Ibirenge by'abakozi b'Imana ntibisa n'ibirenge by'inshuti zisanzwe. Ibirenge by'abakozi b'Imana bihetse ubutumwa bwiza. Ibirenge by'abakozi b'Imana bitwaye inkuru nziza. Mbibutse ko inkuru nziza ntacyo wayigura. Inkuru nziza nta gipimo wayipimaho. Inkuru y'ubwami bw'Imana itwawe n'ibirenge by'abakozi b'Imana. Aramwinginga ngo ngwino Yesu we, ngwino, ngwino. Ndagira ngo ninginge Yesu wanjye. Niba hari ikintu turakora, twinginge Yesu azi. Azi wacu. Aze mutuzi twacu. Ngaramwinginga ati mfite ikibazo. Umwana wanjye arenda gupfa, aramuhenda henda. Ngwino aramubwira ataha. Yanyu nibitangaza ama mushaka gusa. Tabizi ko ari bitangaza bimushaka. Eh ni mujya mwemera, ni mujya mwumva, mwumva ruko ngo zibitangaza. Yesu asa naho atabyishimiye. Aramubwira aterega wakitotomba. Wavuga ngo ibitangaza icyo nshaka n'ukuzi wanjye. Aramubwira ati no sinza. Nona genda umwana wawe ni mu muzima. Ngo yizere iryo jambo. Ariko mbabaze. Ubu mujya mwizera ijambo ry'Imana. Mwari muzi ko nonaha iyo wizeye ijambo ry'Imana ntabwo rihinduka amagambo, riba ubuzima. Arangije aramubwira ati genda ujye iwawe, umwana wawe muzima. Yizera iryo jambo. Ntakindi, yizera iryo jambo, araryizera pe, arataha. Kujya iwe byamusagabaga urugendo rw'iminsi itatu. Ari mu nzira agenda bumukeraho ngo bukeye isasa bazamanywa ari kugenda n'amaguru. Mwumve kundi kubona Yesu byamugoye. Ari mu nzira ahura n'abagaragube n'abajabe baramubwira ati databuja umwana ni muzima. Ngo arababaza ngo yakize ryari, baramubwira ngo ejo isaha y'isasaba. Yibuka ko iyo sasaba niho Yesu yavuze iryo jambo. Mbabwize ukuri, ijambo ry'Imana rirakiza. N'ubu ndi kumva twamaze gukira. Ayayaya, reka dukomere Yesu amashyi menshi. Ngo yibuka ko Yesu iryo jambo amubwiye, yari mubwiye ko iyo saha. Bakora urundi rugendo rurenze urw'umunsi, iminsi itatu ishize, basohora mu rugo, basanga umwana ni muzima. Bega ijambo rya Yesu. Uzi ko hari ikintu uri gusengera cyamaze kuba kizima. Uyu mwanya tuvuganiraho hari icyo uri gusengera cyamaze kuba kizima. Ntabwo ushobora kubyumva, ariko uyu mwanya hari icyo uri gusengera cyamaze kuba kizima. Numva ijwi rivugiye inyuma yanjye rirambwira ngo ndore Imana Edward, iga gutegereza ibisubizo by'amasengesho wasengeye. Iga gutegereza ibisubizo by'amasengesho wasengeye. Ndebye ijwi ndari kebutse hino ndaribura. Ibuka ko yamana igivuga itagaragara ari yivuganye nanjye. Ivuga itagaragara ariko ikazagaragara. Yewe ituganiriza tutabyumva ariko ikazafatika. Turi mu minsi abantu barambiwe kumva imvugo y'Imana. Ariko yemwe dore ibi ni ubuzima. Aratashye ngeze mu rugo, manutse manuka ingana kwirimba irya Nyagatovu hariya ntaha najyaga Kibagabaga. Ndeba abana biryamye hejuru y'amarimbi nkajya abana babagezeyo. Sha baryamye mu nzu batishyura, ababana nabo baranezerewe. Bari baryamye hejuru y'ibituro, murabona hariya Nyagatovu hari ukuntu imva zaho zisakaye. Abahungu rero beza bajya baryamaho bakagarama agasinzira akagona. Nta bazima atinya, ubwo mwe muvuga ngo habaye abadayimoni. Hariyo abahungu baryama ukagira ngo bageze iwabo. Ndabitegereza ndabareba ndavana abahungu sha nibo bafite amahoro. Hari aho umwanza kugeza ibyanditswe ntibigukore. Ariko ndagira ngo bahuha. Umva mbabwiye, iyi Mana, nge nendaga kwiyahura no kwigirira nabi no kubona bari mu irimba ari beza. Naho yageze iwanjye kare, yakemuye bya bindiza, yakemuye yamarira ndi kurira. Naho nge nahahamutse byamaze gukemuka kare. Ngeze mu rugo nsanga
abambaye ibishya ababyina bariye banezerewe bari mu mashimiraje bigenze neza mwatewe se ninde se wabateye ati imana yadusuye abashyitsi baje imana ohereje abamarayika baza mu nzu nta na kimwe kibura hano bakoze buri kimwe cyose va mbabwire wari uzi kujya wiheba ibyawe byamaze gukemuka korera kuri uwo muntu umubwire ngo uzi ko ibigutumye wiheba byamaze gukemuka erega byamaze gukemuka byamaze gukemuka kandi iryo jambo ryakire gutyo dore uyu mugabo baramubwiye ngo taha umwana wawe ni muzima ngo yizere iryo jambo gusa aragenda bumwiriraho bumukeraho isasaba ahura nabaje baramubwira ati yewe uzi ko umwana yabaye muzima ubuganga bwamuvuyemo ari muzima aragenda ararya arakina arareba umwana ni muzima ahita babaza byabaye ryari baramubwira ngo jo gwisahandwi isandwi ni sasaba z'amanywa yihango yibuka rya jambo Yesu yavuze iri jambo mvuze ugiye kuryibuka hari ikintu uri gusengera cyamaze kurangira madamu yigeza apima ibiro 95 aramanuka akandagira ku biro 45 yego siko byagenzera 95 uramanuka kugera kuri 45 bwavuyeho bingahe senkane munsi umwe twari kibagabagara kubadive turimo tugendana umuntu aramusuza aramubwira ngo yo mukuru wawe ameze gute yabonaga ari muri umunawe cyane rwose aramubwira ati mukuru wanjye ameze neza tumusurize nanjye aranduma ngusurize madamu kandi turi kumwe kuko amuzi ku biro 95 amubonye kuri 45 nimva katamumenye nawe kandi ndafite kwisobanura kuko iminsi yaramusobanije ni nayo izamusobanura ejo bundi abyaye wari ufite 100 ejo bundi abyara nabonye ajya kumunzana pima 100 niba ari na 10 urumva okay ajye muri kasiporo basi akubite nko kuri 60-70 kugira ngo adasaze imburagihe ngo turacyamukeneye ese ntitukimukeneye ariko icyo gihe yari yananutse arashira nanjye najya mureba nkabona n'umukecuru nanjye yande bakabona ndu musaza ariko mwibuke twari tumeze neza mbere ndi gusenga imana ngi ngarure bya bihe byo kumera neza imana ni imana izaho waguye ariko ni imana izaho izakuvana imana ntishobora kukuvanaho itazi waguye aho igihombo cyaturutse irahazi ni kuvana mu gihombo izabikuvanya niko bigenda imana isubuzi muri gucamo imana izuko mwabanye imana izuko wayivuze imana izuko wayikoreye imana izuko wagiye utanga amafaranga yawe hari byinshi wakoze yewe wabivuga nubwo abantu batabyumva birahari ariko icyakabiri giye gukora kizahesha agaciro ibyambi ndabagarukira wenda mbabwire gatoya muri buka ko Yesu yariho abantu ba mbere bamamaje ubutumwa bwiza n'abagore bagore ni intware reka mbavuge muri abagore sha beza ariko abadamu reka tubakomere amashyi abadamu reka nshimire umukuru w'igihugu dufite wemera guhamya ko abadamu bafite akamaro mu gihugu akabivuga akabisobanura reka tumukomere amashyi menshi none se mbabazi Yesu yabayeho abwira intumwa 12 nabandi bari barenze 12 arabwira ngo nzapfa nzuke mu byandike nzapfa nzuke bazangambanira umwana w'umuntu bazamutanga maboko y'abantu bazamwica bamugenza uko bashaka Petero ageze aravuga ariko ngenda mbere no izo nkuru zawe zapfuzuke no na uzakwica ni agira n'ubikinisha nzakwereka tore ngewe ndayigenda ni yange ndazifite zabake bamatwe byo bintu zapfuzuke byihorere bazabikinishe bazagira se ngewe mba mu mwuka Petero yari ari mu 100% aravuga ati kumugera imbayo ku ngumi mu mazi twarakiniye mu mazi iturize niba nazana inkota izanjye ni ndende kuruta izabo nzabaca amatwi
Yesu aramubwira ati nongere nsubiremo nzapfa nzuke. Zatuma abantu bakuvaho. Izo nkuru niziryoshye kuzuka. Nta muntu wakumva kuzapfa kazuka ngo bakigukurikiye. Uguru muzima. Reka kugupfa no kuzuka bireke. Yesu aramureba aramubwira ngo Pete, ibi nkubwira none ndi wabyumva. Ariko umunsi umuzabireba. Nzapfa nzuke. Bazanyica ureba bambambe ureba ku musaraba bazamanurira mumva ubimenye nzazuka nabyo ubimenye nguru nta kigenda ko ari gitangaza twikomereze naho gupfa no kuzuka kwawe nitubikeneye byihorere hari inkuru Yesu yashakaga kintumwa zumva tizari zikeneye kuzumva ariko nizo zari imbaraga z'ubutumwa bwiza gupfa no kuzuka nizo imbaraga z'ubutumwa bwiza ti hari ubutumwa ti hari himbaraga hatari urupfu no kuzuka bya Kristo ti hari ijambo ti hari ubwenge ti hari ubuhanga hatavuzwe urupfu no kuzuka by'umwami nizo mbaraga z'ubutumwa bwiza ntabwo bari bakeneye kubyumva munsi umwe Petero agiye kubona abona Yesu baje kumufata agerageza gukora ibyo yagombaga gukora akebuka gutwi kwa ruje gufata Yesu agukuraho ara Yesu aragutora ati ave arongera kumutereraho Tipete urabikoze kwa kundavuga ati ndabamara ndabaca ayo namatwi amajosi ndayatwara ibihanga byabo ndabibika mu cyumba ati no ntabwo izo turwana rizo umubiri afata kwa gutwa gusubizaho agusubizaho ariko ziriya nimpumye ariko babaye neza abantu nimpumye ubu koko ngewe wakeba umuntu gutwi akagufata akagusubizaho atadose adakoresheje ubuvuzi nkongera nkajya gufata umuntu naca dore naca inyuma y'irido abandi uyu ndi bamufata ariko kuko bari bazo bafata nicyo bafataga bari bakizi icyo barwanyaga bari bakizi Yesu bari bazi kari masiya Yesu bari bazi kari wagaciro Yesu bari bazi kari umwami ibyo yavugaga bari babizi ariko baravuga ati no ndidukeneye kamenyekana uva kubwira urarwana n'imbaraga zidashaka kumenyekana ariko uzarenga umenyekane urarwana n'imbaraga zidatuma kuvuga zidashaka kuzavuga ariko uzarenga uzavuga urarwana n'imbaraga zidashaka kororoka ngukwire ariko uzarenga usororoka uzakwira urarwana n'imbaraga zidashaka ko ugira ubuzima ariko uzarenga uzagira ubuzima icyo nyine barwanya nicyo kizaba icyo badashaka nicyo kizaba icyo bavuga ngo nikizashoboka niki Imana izerekana ko gishoboka icyo badashaka ko kizabaho niki Imana izaheraho ituma kiba reka dukomere Yesu amashyi menshi Petero aciye umuntu ugutwi baragutwaye Yesu aragufashe agusubije Yesu n'ubundi bararenga baramutwara baramubamba singiye kuvuga kukubambwa kwe baramwica arapfa ku cyumweru mu gitondo ariyo mpamvu y'icyumweru dusenga ku cyumweru impamvu yo gusenga ku cyumweru nuko Yesu yazutse ryari kuwa mbere w'iminsi ku cyumweru mu gitondo saa 11 saa 12 za mu gitondo ni bande bagiye kumenya amakuru ya mbere ko yazu naho rero nashaka kuvuga n'abagore Reka abagabo bari mu nzu. Abagabo bareberaga mu madirishya. Abagore bati nta madirishya turajyayo. Sha nimwikomera amashyi muri bitangaza uwabima ijambo yabataza gaciro kanyu. Baratinyuka bajya ngo ku gituro Maria Magdalena na Maria undi na Salome. Ari bangahe? Hari batatu. Ngo bageze ku gituro bahengezamo basanga imva ye irarangaye ngubwo ubutumwa bwiza imva ye n'uyu munsi aho ni ubutumwa bushingiye yarazutse ni muzima kituma uvuga ari umurambo kituma uvuga ari intumbi ariho arakora uko yarari kera n'uyu munsi ni kwari ibyo yakoraga n'uyu munsi aracyabikora uko yakizaga indwara aracyazikiza uko yazuraga bapfuye aracyazura uko yakoraga kubibembe bikavaho aracyabikoraho bigakira aracyakiza indwara imva ye ira
ararangaye ni muzima. Haleluya. Abagore ngo bagishidikanya mu mutima ngo marayika hagararaho. Arabwira ngo mwabadamu amahoro nabe murimo. Ati urakabaho mugabo. Ati niki murashaka iki? Ati twari tuje kureba umwami kwakiri mumva. Ati no mwishakira umuzima mubapfuye. Uyu mwanya ndari hano mwirukanje mubwire babagabo yabanye nabo ababwira kazapfa kazuka. Mumubwire ko agiye kubabanziriza i Galilaya hamwe yakorera ibitangaza. Bagende bahahurire bicare basubire mu magambo ya mbere. Igitangaza cyo kuzuka kwa Yesu cyahesheje agaciro urupfu rwa Yesu. Ya. Kuzuka kwa Yesu cyahesheje agaciro urupfu rwa Yesu. Gupfa si ikibazo, yarazutse ni muzima. Imbaraga ze nuko yapfuye nk'umunyantege nke akazuka nk'umunyembaraga. Ndagira ngo nkubwire ubuhamya Imana igiye kurema bwa kabiri burasomba ibya mbere byabayeho. Yesu we, haleluya. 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 Yapfuye bamutuka bamusuzugura bati niwe imanure ku musaraba nguri masiya wowe ngaho ngabagore bakifata mu gituza no kumabere bati ariko nawe yigize akaga ngazapfazuke ngo yasenye urusengero rw'i Yerusalemu rwubatswe imyaka 40 akarusenya akarukura akarwubaka mu minsi 3 hatari kuzikara akaga ngaho nagerageze turebe umunsi yazutse tiyongeye kuvuga nk'abantu kubwiza ukuri mu muzuka Imana igiye kukusura. Tuvuga bisanzwe, tukora bisanzwe, ntabwo uzagenda bisanzwe, ntabwo uzagendana n'abantu basanzwe, ntabwo uzicarana n'abasanzwe, ntabwo uzarara hasanzwe, ntabwo uzaryama hasanzwe, ntabwo uzicara ahantu hasanzwe. Mu muzuko wawe ubuhamya bwa kabiri bugiye gushimangira ubwa mbere. Nina wanyakira gatana. Haleluya, haleluya. Umuzuko abagore nibo bawamama barazamuka babwira Petero bati Pete ni kimwe abagore ni Pete dai iri kosandire mashakara mashende raba mama shendere dele na ati Pete Yoha Yakobo umva vamba makuru ni kise mwa abagore ni kimubonye ahasa gamuraba kwa munzu gusa mutubwire ni kicyabaye imvaye iraranga ikisi iki nyine mubonye imvaye yandes yari yarabitubwiye aba naba mamasha mushake mumva Yesu wanyu mwamamaje ni muzima.